niba umuhamagaro wawe ari ugusenga, mu gusenga ukazanamo kurobanura ku butoni, icyo gihe amasengesho aba yabaye icyaha. Kandi Yesu yaravuze ngo amasengesho y'umunyabyaha aba abaye ikizira hehe? Ku Mana. Buse hari imana y'abakire, hari n'imana y'abakene? Imana ni imwe. Icyakora muzahabwa imbaraga uwo mwuka wera, haleluya, n'abamanukira nibwo muzaba abagabo bo kumpamya, haleluya, amen. Yerusalemu, i Yudaya no ku mpera z'isi. Muyamanike dusabe rero yera abari tugirira neza, muyamanike dusabe yera abari yitwibuka, muyamanike dusabe ijoro abari ryo riturengera. Ijuru ritakurengera nta mwana w'umuntu wakurengera, ijuru ritakwibutsa nta mwana w'umuntu wakwibuka. Haleluya, haleluya, haleluya we. Kongere haleluya. Amen, amen, amen. Reka muri uyu mwanya mwiza Imana iduhaye, amazina nitwa Prophet Ezekiel Mfitumuki. Nshima Imana, nkunda abantu kandi nkakunda abantu bemera Imana, haleluya. Kuko ijambo ryarambwiye ngo mu mahanga yose, haleluya, umuntu ukora ibyo gukiranuka Imana igira iramwemera, haleluya. Tewe yararirimbye ngo yimaze kukwemera ikwemeza n'iki? Imana itugirire neza cyane. Ni ukuri uyu mwanya mwiza tugezemo ni umwanya udasanzwe cyane, haleluya. Ni umwanya w'imbaraga umwuka w'Imana agiye kugukoraho, ni umwuka imbaraga z'Imana zigiye gusohora ku buzima bwawe. Ni umunsi isezerano rigiye gukinguka mu cyanya cyawe. Yo, haleluya, haleluya. Nuko ngo Zaburi y'125 imbwire ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi utagira gute? Utabasha kunyeganyega, ahubwo uhora uhamya iki? Iteka ryose. Ubwo niko Imana igiye gushyigikira wowe n'ibyawe. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ibice uko bwanditswe na Matayo, ibice 9. Tugiye gusoma imirongo mikeya cyane ariko ikomeye. Oya, ni ibice 9. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, ibice 9 ku murongo wa 37 n'uwa 38 gusa niho tugiye gusoma. Reka dusome mu izina rya Yesu, amen. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, ibice 9 umurongo wa 37 ndetse n'uwa 38. Maze abwira abigishwa be ati, ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bakeya. Nuko rero mwinginge nyiri ibisarurwa yohereze abasaruzi mu bisarurwa bye. Imana itugirire neza. Amen. Anishimwe. Mana data wa twese turagushimira, ushoboye byose kandi urakomeye. Haleluya. Iri jambo ni rizima, turagusabye ngo wururuke uvuganire natwe muri ryo nk'uko ubishaka, mu izina ryawe Yesu, amen. Haleluya, haleluya, amen. Iri jambo dusomye mwumvishije no ijambo umurimo. Nge mise numvamwe ijambo umurimo. Ngo nuko ngo abwira abigishwa be ati, haleluya, amen. Ibisarurwa ni byinshi, haleluya, amen. Ibisarurwa niki? Ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Ngo mwinginge nyiri ibisarurwa yohereza abasaruzi mu bisarurwa ziwe, haleluya, amen. Nimara gusoma iri jambo nahise ndihereza teme cyangwa se isanganyamatsiko igira iti tuganire ku murimo, haleluya, amen. Iyo niyo sije yacu, ariko ngira ngo dusangire ku jambo rivuga umurimo w'Imana, haleluya, amen. Ririmbye yaririmbye ngo umurimo uradutota kandi dufite iki? Intege nke, haleluya, amen. Ariko mwambara iki yemwe? Imbaraga. Mwambara iki? Imbaraga. Mwambara iki? Imbaraga. Haleluya, amen. Izi mbaraga dukwiye kwambara ntago ari zikomoka ku byo kurya. Murimo kunyumva? Izi mbaraga ziboneka mu byakozwe n'intumwa igice 1
umurongo waho wa 8 haranditswe ngo icyakora muzahabwa imbaraga uwo mwuka wera, haleluya, n'abamanukira nibwo muzaba abagabo bo kumpamya, haleluya, amen. Yerusalemu, Yudaya no ku mpera z'isi. Imana itugirire neza, Amen. none ubu tugiye gukora umushinga w'uburyo dushobora gukora planification, umurimo w'Imana ugende neza, haleluya, amen. Twabigenza ute ngo umurimo w'Imana ukorwe neza? Ubu twinjiye muri uwo mushinga, twinjiye muri iyo proje. Buri umushinga w'Imana kugira ngo ugende neza hakenewe ibintu bibiri. Bingahe yemwe? Bibiri. Gusa se katurebe, hakenewe abanyamasengesho. Uri abanyamasengesho bari mu rusengero yaba ari sawa? Abanyamasengesho barasenga, abarwayi bagakira, kanseri zigakira, sida zigakira, abarumbyaga bakeza, kuko abanyamasengesho bagize ute? Basenze. Akazi kakaboneka kuko abanyamasengesho basenze. Haleluya, amen. Juste nta gushidikanya, abanyamasengesho bagize ute? Barakenewe ngo umurimo w'Imana ugire gute? Ugende neza. Haleluya, amen. Turacyari kubaka, nose buri urusengero rwose rurimo abanyamasengesho, umurimo w'Imana wabuhagaze neza neza? Yemwe wabuhagaze neza? Oya pe. Abantu bakwicwa n'inzara, kuko ntago wajya wirirwa wiyirije ubusa. Watahuka ryiki? Watahuka mwiki? Wakwambara iki? Wakaraba iki? Mu nzu y'Imana hari abandi bantu bakeneye, abantu bitwa bavuga butumwa. Abantu bava hano ndabirambiwe bakajya i Rubavu, bakajya i Kigali, bakajya Uganda, bakajya muri Amerika, bakajyana iki? Ubutumwa bwiza. Abo bantu nabo si bakenewe yemwe? None murabona umurimo w'Imana uzubakwa n'abavuga butumwa n'abanyamasengesho. Haleluya, amen. Aba bantu ntago bahagije. Mu nzu y'Imana hari abandi bantu bakenewe. Hakenewe abantu bitwa abatunzi. Haleluya, amen. Hakenewe abantu bitwa abatunzi kugira ngo bwa butunzi bwabo bukora imirimo hehe? Mu rusengero. Yenda bazagura isukari, bazagura imyambaro y'abanyamasengesho se, bashobora gutegera babavuga butumwa, bashobora kubona amazi bazanywa bari muri bwa butumwa. Abatunzi bakenewe hehe? Mu murimo w'Imana. Kandi umurimo w'Imana ndimo kubona wuzuye rwose. Haleluya, amen. Umurimo w'Imana ndikubona ugize gute? Wuzuye. Abantu batatu barimo. Abanyamasengesho bazasenga ibitangaza bikoreke, abavuga butumwa bazabuvuga imirimo ikoreke, ariko abatunzi nabo bazazana ubutunzi bwabo, izina ry'Imana rishyirwe hehe? Hejuru. Ibi bintu birahagije. Haleluya, amen. None tugiye kwirebaho rero twewe turi hano mu murimo w'Imana ushoboye iki? Haleluya, amen. Ushoboye iki? Cyakindi ushoboye, cyakindi ushobozwa mu murimo w'Imana, waba ugikora neza nk'uko ugitegetswe, waba ugikora neza nk'uko gikwiriye, waba ugikora neza nk'uko ugisabwa, ugikora gute? Abanyamasengesho muri iyi minsi basengera banko, batante, abantu babo, abandi bagasengera abakire ngo abakenehoye. Ubu se hari Imana y'abakire, hari n'Imana y'abakene? Imana ni imwe. Abari abanyamasengesho bari hano ntibatangira kwihana? Abanyamasengesho bari hano ntibatangira kwihana? Niba umuhamagaro wawe ari ugusenga, mu gusenga ukazanamo kurobanura ku butoni, icyo gihe amasengesho aba yabaye icyaha. Kandi Yesu yaravuze ngo amasengesho y'umunyabyaha aba baye ikizira hehe? Ku Mana. Aha hantu muhagurikire neza. Ndagira ngo uyu mwaka mushya twinjiyemo tuwinjiranemo impinduka. Ndagira ngo uyu mwaka mushya twinjiyemo tuwinjiranemo imirimo mishya, tuwinjiranemo ibitangaza bishya. Abanyamasengesho basengaga nabi muhindura iki? Isengesho.
mwerekeze no mu mihana. Harimo ababuraye mu basengere, harimo abarira mu basengere, harimo ababuze hepfo na ruguru mu barema iki agatima mu basengere. Imana ibakingurire bazahamye ko muri abanyamasengesho koko. Abavuga butumwa abaki yemwe abavuga butumwa muri kubuvuga gute? Yongeye gusoza, muri kubuvuga gute? Ntago muri kuvuga ubu. Ari ahantu hamwe bigeze bantumira, murumva, barangije barambwira ati rero urigisha kuri ibi, niko gahunda imeze. Bantegeka ibyo ndigishaho muri make, ndangije ndikiriza. Nose umwuka w'Imana ni ikigoryi. Nose bari baramfata umunwa bamaze kumpa ijambo. Imana ikurengereyo yakuzanye, turaruhutse, turabohotse, twongeye kunezererwa. Batangira gushima Imana. Iyo ngendera ku mabwire si yabampaye agatuti, ijambo ryari buvugwe. Imana itugirire neza. Abavuga butumwa namwe muhanura uko Uwiteka yagize ute yategetse. Imana itugirire neza. Ngeze ku bantu bitwa abatunzi sasa. Abakiyemo abaki uruzi ko abatunzi banga kugurira umuvuga butumwa amazi ngo adakira bagasigara. Nubundi siko atari wamuhaye ubutumwa, uzi ngo bitaguranye n'umurimo ntiyayagura. Haleluya, amen. Waruzi ko umuntu yanga kugurira umwambaro umukozi w'Imana ngo adasa neza cyane? Nubundi si yamuhaye umurimo kwikurusha amaboko ntiyamwambika. Haleluya, amen. Yesu wacu nashimye. Ndagira ngo abatunzi mukoreshe ubutunzi bwanyu neza umurimo w'Imana. Nicyo cyatumije abantu barumbya, nicyo cyatumije abantu bahomba cyane. Kubera iki? Baragundiriye. Ibiganza bidatanga ntibibasha kwakira, amaboko adakora ntabasha kunguka, imitima itagira impuhwe n'imbabazi ntibasha gutunga. Musabwe gukoresha neza ubutunzi bwanyu, kubaha Imana. Haleluya, amen. Iyi niyo message nari mbafitiye kuri uyu munsi. Ndagira ngo dusoreze aha dushimire Imana. Munyemerere mwegere bugufi, munyemerere mwegere bugufi, dukore uruziga dusenge. Haleluya, amen. Naringeze ku batunzi bamwe batangira gucumura ngo agiye gutubura. Oya, ntago nge ndumutubuza, ndakwigisha gukora, nutabikora neza birakurura. Haleluya, Yesu wacu nashimwe. Mwegere hino, mwegere hino. Kumvuga guhaguruka ukagira ngo mwageze mu buriri. Ayo maraso yawe turayashimira. Ayo maraso yawe Yesu turayashimira. Yo, ayo maraso yawe Mana turayashimira. Ayo maraso yawe Mana turayashimira. Yo, turayashimira. Yewe turayashimira. Turayashimira. Haleluya, turayashimira. Buriya umuntu iyo abuze imbaraga, iyo umuntu abuze ubushobozi, hari ikintu kimwe akora. Haleluya, amen. Aca bugufi. Iyo umusirikari ku rugamba abonye byananiranye byanze, hari ikintu akora. Abigenza ute? Arayamanike. Muyamanike dusabe rero yera abaritugirira. Muyamanike dusabe yera abari yitwibuka. Muyamanike dusabe ijoro abari ryo riturengera. Ijuru ritakurengera nta mwana w'umuntu wakurengera. Ijuru ritakwibutsa nta mwana w'umuntu wakwibuka. Ariko aho Yesu yageze naho byaba bikomeye nk'urutare, nuko ngo arakubita bikemera, kandi yavuga rimwe bigatungana, kuko yitwa Imana. Ndagushimye Mana nziza, uri data wera,
uri data wa twese, uri Imana nyir'ubuntu, uri umugisha wacu, uri igitangaza, uri igisubizo. Turagushimye papa, abamama turagushimye. Uyu mwanya duhagaze tuyamanitse kuko twananiwe, turimo turasaba imbaraga, turimo turasaba imbabazi. Umurimo wawe twagize intege nke, abanyamasengesho twagize intege nke, abavuga butumwa twagize intege nke, abatunzi twagize intege nke, ariko turagusaba imbaraga mu izina ryawe Yesu. Turagusaba imbaraga zawe, imbaraga z'umwuka wera, imbaraga zidasanzwe, imbaraga zo kuturengera, imbaraga zo kudukiza, imbaraga zo kudutabara. Oh haleluya, haleluya. Yo ndabona agace ko gutabarwa. Leto de sesaire zepelento de serankide. Ndabona umugisha w'Imana udukingukiye, ndabona ikirere cyo gusubizwamo imbaraga nshya cyongeye kuza ku buzima bwacu. Akiriye umugisha duhawe n'Imana. Data we turabigushimiye kubw'icyizere utugiriye, imbaraga uduhaye n'imigisha udukinguriye kubw'uyu munsi n'ibihe byose urakoze. Amen. Dukomere Imana yacu amashyi.